Ngiye mu cyumba cye mageze ndebye wa mukobwa nsanga yapfuye. Yapfuye? Ibindi turabiganira. None se ubwo yarashyinguye mwagiye kuri police byagenze bite? Ndabikubwira neza. Reka uretse Ngaragaza ngiye dufite like no kumbwira akazi kabaye kenshi barebe ako today I have come in peace so mara umunsi bite like gahunda yo kurana cyane. Mwana kinone. Sobanura sente mu ngani cyo mikino. Ukakasharira. Umva ntabwo muzi ba. Mwana sente muri kumva ziki mwana. Ayankwa ura. Kachari he. Ariko mwana nk'uko muntu muri kumva za sina muzi mwana. Mushiremo ayankwa. Kacha ari hehe? Ari kacha. Murakoze cyane. Amakuru se y'urugendo yagenze neza. Mama Prince. Burya abatajya ibwami mubeshwa byinshi. Tware mwiza se nabibwirwa niki. Nkuko ubona aha mukoresha za hiyase n'amatagisi mukora ingendo. Iriya ni ugukoresha amagare ya moshi. Acyaye. Kwasigaye tugusengera. Urugendo rwagenze none se abana bameze bati? Abana baraho. Shasi ugira ngo nta n'ikintu nabasha gufata nararuhuka ariko aka gakati ko reka ndya agakati kugira ngo njye kuruhuka. Abana baraho? Abana baraho. Twasigaye tugusengera. Mwagize neza pe. Amasengesho buryo umuntu afite urugendo. Urebye impanuka ntwabonye ko hari indege zakutaniye mu kirere? Narabibonye. Burya zagonganye twebwe twari turimo imaze guhita. Agataho hari ikibazo cyabaye hano mu rugo. Ikibazo baratwibye se? Oya. Prince hari amadega yakoze. Prince cyangwa Zidane? Oya. Prince. Yagenze bite? Prince nagiye gusenga. Azana umukobwa mu nzu. Ngo? Azana umukobwa mu nzu. Ntabwo ndi kubyumva neza. Biki? Nagiye gusenga. Prince azana umukobwa mu nzu. Hano se iwanjye hano? Hano iwawe. Ngiye mu cyumba cye mageze ndebye wa mukobwa nsanga yapfuye. Yapfuye? Ibindi turabiganira. None se ubwo yarashyinguye mwagiye kuri police byagenze bite? Ndabikubwira neza. Reka uretse karibu. Reka mbanze gukora ntabwo ndi kubyumva neza. Uretse gatoya. Tugenda ndabikubwira neza mu cyumba. Biragenda. Biragenda. Umuhungu wanjye se kubaniye neza? Umuhungu wanjye nta kibazo tubanye neza. Nta kibazo pe. Okay. Hano mwahabonye gute? Hano ni heza. Yego. Okay. Nishimiye kumva ibyo. Yego. Sawa rero reka ndebe sheri wanjye uko ameze. Okay. Ikibazo. Sheri? Waramutse.
twajya ngo urananiwe cyane. Umunsi ubwite twakoze kuko ndananiwe. Usenge ko nabyutse kare. Umunsi wabyutse kare nyine. Yesu ujyanye hano. None se buri kubona hano hantu ari heza. Kuba atari heza hose wagende nabi se. Kugira ngo ndi kubona ntazi noneho mama wawe. Ese kuki aba yambaye nabi? Kandi ntakureba cyane ntabwo bahinduka. Kandi wameze neza ni umusirimu. Birase burande bike bayikoze. Njye sinabikunze. Ibiki bitakunze. Ese we ntabyibona? Ushobora kumara igihe kinini ari mu gihugu n'abana nabo babigoye. Just ntabwo nzi. Gusa nyine kajyane turaza kubireba sibyo? Umusore ufite ibitotsi byinshi ku buryo wakongera kuryama. Ubwire rero sibyo? Twirinda gusubira byose sibyo? Niba uzi ngo naza kubibwira nawe sibyo? Buri kimwe cyose kiragenda neza. Buri kimwe kiragenda neza. Urabona ko ari karo bwa mbere mutamenyeranye biragoranye sibyo? Nyine abantu bo mu cyaro urabona amaguru bavuga mu cyaro niba uzi ko twarize tujya hanze tumenya byinshi siko bizakunda tu. Ukabura uwo mukabije. I know what's okay. Ntabwo n'ibitenge yari yambaye. Biranyibyara. Twajya ngo ni ibyabanye bakuze. Okay, bizakunda nibuse. Nawe umukazana wenyine ugerageza mubane neza nyine. Okay, dukora iki? Ugenda umusirimura neza. Kagerageze. Nzayisi ko akenshi ntabwo ari kumwe niyo wabaga mwirwana none se wari kuri icyo kunywa cyangwa icyo kurya. Utegurire sibyo? Ko niwe ujya gusinzira cyane. Ndaje nanjye nzoka ndaje. Utamasha. Ndi kumva nabaye kabisa. Saganira twize maze. Abo kamwongerere. Seriously? Ibyo bintu byo gutsindwa se ko. Kabashyiremo mani. Oya reka. Amanda ntabwo arakaka. Ubundi niwe wanjye. Ubundi ushaka. Mani ngenda mwege murimo muranzi. Batuma njye ngo banyura. Ndagucyura. Nino. Bebe. Wari umeze ute se? I'm good. Berukana rero burya. Akusigara akana kabi ubundi cyagiye kucyambeshya. Ntabwo ari njyewe. Hari igihe nyine umuntu akurikirana situwasiyo z'akazi zikomeye. Ya akazi kenshi ntabwo uzwi. Okay, kubera ko twebwe n'akazi tugira. Oya ntabwo ari kavuze. So By the way, ntabwo akubaza. none twebwe n'akazi ngiye tuba dufite like no kumbwira akazi kabaye kenshi barimo ako today I have come in peace so mara umunsi mfite like gahunda yo kurana cyane. Yes, ikintu cyiza yose bebe nkibona gakonje ni mu kumusibana n'icyo kugira ngo basi bya bihe byose n'ibyo tutabonye tubihamdare. Anyway, twakoresha bathroom. Yeah. Twabona gato kamwe. Shana bihanganiye kuva akazi. Rwose nari nagerageza. Komeza wihangane n'ubundi. Komeza ngerageze nihanga. Mushatse ndimwana. Gusa wizeye ko tugarukara. Ese ubundi n'ubwiherero gusa ha.
ikizeru kimwe ubundi mu kanya ngihereza isomo cyakoze ni kamenyo urazi ngo ndamwishimiye. Mani swagira ngo muri mwana ryari. Oh my god. Samfite ibitotsi. Ase ufite ibitotsi mute kandi ubyutse njyewe amasaha bategereje umugabo. Numvaga mwana aryamye. Ahubwo se mani tunywemo mwana. Ko numva ngenda bishaka ko. Aya ntabwo arimo. Ntabwo uri kumenya. Ni mpaka. Naho mani reka tumaremo kino cheers aho. Ubuzima bwacu. Nyine bwana. Ubundi njyewe sibyo. Hari ikintu nibagiye kukubwira. Ubundi tugihura. Neza nahise njyana marayika umbonetse. Oya n'ubundi ni marayika mu kanya urarurwa n'uyu ni marayika pe. Uyu mwana ni forever. Tubagira isoni. Wowe kugira isoni iki? Shawe ni marayika rwose. Tumwe rwose. Wapi njyemo mbibona. Mbona nyine uyu mwana ntari birye. Oya ntari birye. None hagati. Umva ndabasibisha. Tubanze tumaremo iyi. Twaba twakabije. Oya gahunda ni mpaka. Gusa nyine Uzi uyu munsi cyakoze byibura umuntu uri buryame kararyama saa kumi. Muri kureba icyo gitondo turimo. Ahubwo njye ndashonje. Ewa. Cyakoze umudaringa akantu kuri. Gakirira ariko. Urabivamo. Shamureka tumare kano kantu. umbaza. Reka rumubwire. Ya. Ureke mbabwire sibyo. Bebe. Meze neza. Uzi ibintu bajya bavuga akaba niyo basize bajya bibuka agahenda ntabwo Yesu yagiriye ku musaraba noneho bayiki Shawe imvugira. Ese utangiye kwicuza ibyaha se? babicuza twumve Akira ahubwo umwe utwo duto tutahita dushira. ubundi uza kuba wanyweye Soma mani nta muntu wayikiraho ngo atereka hasi. Soma mani. Reka nene. Inywa n'ubundi. ubundi najana Oya nta kibazo ariko inzoga se ariko zikora. Imitwe imana itatu mani. iri kage Gatandatu. Good. Ni gatandatu. ntabwo rwose zanakugeraho Ubwo se uri kugira ngo ntabwo nzi kubara ibikonyeka gatandatu nako kananiye. Oya kane gatandatu ariko rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu se si biroroshye kandi nabikubwiye ngo abasinzi nabo bajya bicuza n'ibya Yesu yarega barimo kwicuza ibintu byamubayeho bajya bicuze Baby ujya ugabanya ibintu nyinshi. Nicuza byose ndicuza ibintu nakoze. wakura ibihese kare wanjye Wagira ngo imitwe yabaye itatu pe. Gusa ntabwo ari kuzagenda ziyica. Oya ntago zakwica ntago. wowe ntawe uzi ubwo wapfa urashobora gusanga ari akantu kabigize cyangwa rusaza Ako rundi twanyweye ngo dusinda ahubwo tunywemo. Yesu. Baby byanze umutwanje. Ndeka. Ariko ibyo mbonera harega cyakinze bamvaga ntaruka nko muri izi nzoga n'izo nanyweye mu bihumbi 2 zigashirayo. Wereke utuntu ikorera. umva rugira abana rinaruka mbifatiya
ese ko murimo koroshya hambira cyane n'amaraso ashaka turi hambira reka ukuntu kimeze marayika uranjure marayika urumva nagikuraho nk'urubuto ese ko mbona yifatishaga cyajya ngo uramutinya ahubwo amba ko bino bintu staff ndikora bitana hagije dukoye ibibazo itonde kaze mwereke ibibazo vuza burya ikigahita kibura umwuka keretse kiwubuze fata hano mwereke umva ndikora ko bino biri fani umva zigira gutya mani kuvuga ibirani uhambire ukomeze umva ku buryo n'amaraso ushobora kubona amara yabwo nka hariya ubwo nta n'isoni umwanya wacu nataye buriya ngo ndanywa inzoga akwiye no kuba ari mu bindi bintu bizima umva ndamuzirika n'imbaraga zawe nakoresheje ubusa se nkwereke ibyo ngikore ibi ngibi ntabwo ese ubuzi ngo wajya gutya agakanguka ndaje nkwereke byuka nkwereke ibintu nkorera umuntu hano maze tuvuge ko utari kumva we cyasize ega yageze muri 5-star hotel iriya dawa yakoze uyu ntabwo yakanguka ngiye kumukangurira kandi aratubwira aho kete yagiye nta n'isoni kanguka ngo kuruzunguriza ndubundi Baby, none. abyuka ni bebe wanjye ni ngende bebe wawe kuva ryari reba hano se cyangwa utere nayo reba neza ugiye tanga amaso ngende bebe wawe kuva ryari fungura ibyo byinshi usoma ndebe reba ahangaha ngende bebe wawe kuva ryari anisa marayika ubu ngubu bamaze kumubona kano kanya marayika wamubonye ubu ngubu marayika uri kumureba sheri nayo nabikubwiye ko ngo kutubwire bane kanguka nta muntu uri hano ufite imikino reba hano byuka ari kete yamwamushyize he keti ari hehe keti ari hehe don't you hear Baby, okay. Hey, listen to me. Ngeni nitwa Shatse na wangu nita Kate. I'm not even your babe. Look at me very well. See. Yeah, babe. uri mu myise ko ndabona gutya Fungura ibyo byose maze Kate tubwire Kate ari hehe. Okay. There is no time for dramas. Kate ari hehe. Hey, listen to me na mbibi kwawe. Ubuse umuntu ujya kumukora Cheka. prank muzika gute? iki In the prank uri gukora na prank. Nyereka kamera haziranga. Prank. Mwanditse mwana, mukumbaza iki? tukubaze Ndakubaza iki iki? dufite imikino ahangaha ngo prank ari kamera uko nanga reba ufungura ibyo byose None? gufungura. arimo dukina drama Pong. reka nze nkwereke drama ndimo gukina njyewe ngiye kukwereka ko nta mikino ndimo Sobanura abasente mu ngana je mikino. Nani soni. ngenda kwaza ku nshuro ya nyuma keti yari Keti ari hehe? Vuga. Ariko mwana nko Kate Ida yamubaza sinamuzi ubu. Aya uramuzura. Mwanditse mwana, mwanditse mwana. Uwo Kate muri kumbaza ntabwo muzi mwana. Mwabasente mwe muri kumbaza iki mwana? Keti ari hehe? Ariko mwana, nk'ubu koko nk'uwo muntu muri kumbaza sinamuzi mwana. ushyiremo arayanywa Keti ari hehe? ntabwo uri buvuge Basi mutima. ntabwo uri buvuge Keti ari hehe? Mwana mumureke mwana. kanze nkwereke Ariko baby nawe wamwerere ibintu. Mwana ndeka. kireke njye nyirangize njye ngira umujinya wangiye kukirangiza njye nkurangize ukata ingoto Kaya na mikino irimo Mwana Kate n'ukwabo. yananonze mwana. Keti ari hehe? None se Kate ameze ate se mwana? Ni muntu ki nahuriye nawe se? zana telefone nkwereke ifoto niyo mahirwe iki cyuma nahita ngiye ngukata inongoto hano nta mikino ngiye mfite urimo kumva marayika se Malaika. Keti akunda marayika se Yes babe.
Your babe. Keti ni ngoyi. Reba neza funguriye myishuri rebe neza fungura. Muhingu Keti. Ni njya ntabwo nizi. Keti inije ni bene wanyu na nyoko. Mwitwa